twongere tubahe ikaze muri showbiz trend yo kuri uyu wa kabiri itariki ya 27 kwezi no kwa 7 umwaka na uracyari wa wonde Jacob. Aramutse neza. As a fresh. Yego ndashimira. Ewana, mesi ni kwa kabiri. Uyu munsi ni kwa kabiri ariko hari abantu bagira ngo ku munsi wejo ari abantu bashitse muri guma mu rugo. Turere tumwe na tumwe n'imirenge imwe n'imwe bashize muri imirenge 50 ni myinshi. Myinshi cyane bigaragara ko iki cyorezo kiracyahari kandi ntabwo kiragenza makeya n'ubundi kiracyihuta. Rero birasaba ko namwe mutari muri guma mu rugo ubigira ibyawe kugira ngo dukomeze turindane kandi nyine kuguma mu rugo ntago ari ibintu byiza. Mwese murabizi ariko ni uburyo bwiza bwo kugira ngo tudakomeza kwanduzanya. Yego ubundi mbere itangira byari umujyi wa Kigali n'uturere 8 none urumva hari hasigaye utundi turere 20 na tutari muri guma mu rugo. Rero muri utwo turere twe twarasigaye niho harimo imirenge imwe n'imwe yagiye ishyirwa muri gahunda ya guma mu rugo ngo kugira ngo bitabweho kurushaho. Rero nyabuneka murumva ko ibintu bigikomeye cyorezo ntaho kirajya na hacu gukomeza kubahiriza amabwiriza n'ingamba zigiye zitandukanye zashyizweho. Gahunda iracyari yayindi ukomeze niburi udukurikiye uri muri Kigali cyangwa se uri muri guma mu rugo dore ko ingamba abatangajwe ku munsi w'ejo ni imirenge imwe n'imwe yatangajwe izashyirwa mu bikorwa ndavuga guma mu rugo ku munsi w'ejo ku itariki 28 yego. Rero aho uri hose tangira ubyimenyereze ibyo kuvuga ngo urabona ngo reka mbanze ngende niba nta gahunda y'aho hantu ugiye rwose bireke ubundi ugume mu rugo ucane televiziyo cyangwa se aho turebera hose kuri BTN TV iragufasha muri ibi bihe bya guma mu rugo ureke kugira irungu no kugira ibindi bitekerezo bitari byiza. Yes, tuba turi live kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Tuba turi live kandi no kuri website yacu. Murabizi ko tusigaye tunafitiye website ku buryo bishobora kukorohera. Hari ukuntu nyine uba uri mu tuntu twinshi ushobora kuba ahantu uri kugira ngo wicare imbere ya screen biri bukugora ariko ugasanga nta n'umuriro uhari ariko kuri telefone ariko kuri website rwose ni www.btnrwanda.com ubundi ukadukurikira ibintu bikagenda fresh cyane nk'uko bisanzwe nyine muri showbiz trend duhera kuri court of the day ya magambo abashobora kugusubizamo ibyiringiro cyangwa akagusubizamo icyizere cy'ubuzima. Hanyuma tukaza tugaruka ku makuru y'ibyamamare ari kugenda avugwa hirya no hino ku isi ariko twibanda mu Rwanda cyane. Ushobora kutwandikira ubutumwa bwawe bugufi kuri iyo nimero iri kuri screen yawe iherwa na 03 ubundi ukatubwira uko bimeze aho uri cyangwa se icyo ushaka kutubwira ariko nyine mwese murabizi turabakunda nyembivuze mbere. Hanyuma reka dusabe Jeff ashyireho court of the day turebe kuri uyu munsi wo kwa kabiri amagambo ari butume uyu munsi tuyegenderaho n'aya. Yes. Court of the day niyo mugore yitwa Oprah Winfrey yaragize ati turn your wounds into wisdom. Turn your wounds into wisdom. Hindura imibabaro yawe cyangwa ibikomere byawe ubihinduremo ubwenge cyangwa ubundi bumenyi. Ibyo bihe nyine iyo mibabaro ufite ibyo bikomere ufite bishoboka guhinduka birashoboka ko bihindukamo ubwenge cyangwa indi nzira yagufasha mu buryo butandukanye nuko uri kwiyumva umeze muri aka kanya. Ushobora kuba utameze neza birashoboka birashoboka rwose ibintu ufite ikintu cyose ufite ushobora kugiheraho ukora ikindi kintu uvuga ngo ushobora kuba ufite akababaro ariko ntikaguhere cyane ubundi ibintu byose hari igihe biba bibi bitewe n'uko byakoreshejwe nabi ariko ushobora guhura n'ikintu gikomeye ubuzima bwawe ahubwo kikakubera imbarutso yo gutekereza ibyo ushoboye ni kurusha ibindi. Yes. No kuvuga ngo gerageza wige ko ibyo bibazo ufite cyangwa ibyo bikomere ufite hari byagakwiye kukubera ubundi ubundi byagakwiye kukubera motivasiyo yego yo kugira ngo ugere ku bindi bintu bikomeye. Urumva wituma bikwihererana ngo wumve ko byacitse wumve ko ubuzima bwarangiye no ahubwo hera kuri ibyo ngibyo
ubihinduremo ibisubizo ubonemo nigeze kubona agabaraga foto umugabo umwe yarari mu cyobo harimo inzego nyinshi abantu bazi urwego ni akenshi bibari icyuma cyangwa se igiti ushobora gukuririra uzamuka ahantu kugira ngo hagere hanyuma we yarabifasha arabirundanya bagavuga ngo opportunities zose ufite cyangwa se amahirwe yose ufite nyine iyo utamenye uko yakoresha nta kintu ashobora kukumarira nibwo yaba yuzuye ahantu hose uri rero ibintu urimo cyangwa se ukumeza uko nguko bishobora kubyara ikindi kintu ariko wabitekereje neza banza wumve ko ibyo ngibyo bibaho mu buzima ubundi utekereze nyuma y'ibi ngibi bashobora gukorwa iki nyuma y'ibi ngibi ubuzima bugenda bute naha bugarukire cyangwa se shobora no kutuma bya bindi biba amateka noneho ubwo nkajya mbyiye gato nkatanga ubuhamya kadutanga ubuhamya cut of the day twari dufite uyu munsi niyo ngiyo reka tite tujya ku butumwa bwa chap chap ba bantu nyine baba batwereka ko twatangiranye ikiganiro bundi tite dukomereza ku makuru agiye atandukanye ati bite byanyu ndi mu Rutsiro ni byiza cyane tumeze neza twaramutse neza kwizera ko n'abantu bari Rutsiro mwese Mese neza. Uri guhumeka neza nibuza abantu bari guhamagara please ntago twitaba amatelefone ahubwo iyo wanditse ubutumwa nibwo tubusoma iyo timwe yaramutse ni Papa Shami mu gashyekero mutubwiri bya Vestin na Docas okay bari kwa M Irene niyo makuru yego ati ababyeyi banje yambo ndabakurikiye ni Mugisha Nyamirambo mutugezeho ntago message yuzuye ntago yarangiye oti ndabakunda pe ndi Emmanuel Kagarama urakoze cyane uyati morning umwaka turimo ntabwo tuzi mutubwire nge ndabona nta tariye na 2020 kobe mutwera bakuru turi muri 2021 ni ariko ni impanga ya 2020 impanga ya 2020 yati hero mwaramutseho neza Jacobine na Ivani Omar ku Gisozi hano kuri cafe ndabakurikiye gatanu kuri gatanu gusa cut of the day iranyubatse pe urakoze cyane tusubirize n'abantu bose bari aho kuri cafe kuri cafe ya Gisozi yati morning bashuti banje nkunda ikiganiro cyanyu urakoze cyane umukobwa ndamwemera Big up to yourself. Nanye ndakwemera ati hey ni Bosco muratsa neza kandi mutubwira amakuru ya Ish Kevin. Ego. Nayo turayafite. Yes. Ati bonjour ndabasuhuje mu kivandimwe mugira umunsi mwiza ni Claudine. Claudine hano i Rubavu ndabakunda cyane kabisa. Yego. Burekeye aho ngaho tubanze tugezeho amakuru ubwo ubundi turaza kubugarukaho turi kugana ku musozo. Reka duhere kuri Juno Kizigenza. Juno Kizigenza ni umwe mu basore nawe muri iminsi bameze neza bari kugenda babikora banatanga icyizere muri uyu muziki wacu Juno rero murabizi ko indirimbo aheruka ni iriya yakoranye na Ariella Waze Away ebana yanatwitse kabisa igakora rekoro yo kurebwa n'abantu benshi mu gihe gitoya ku bahanzi bakiza kuri new generation kubaza ntibyo bintu urabisubiramo no yakoze rekoro kuri kubahanzi bari muri new generation niyo ndirimbo yarebwe n'abantu benshi ku mu gihe gito mu byumweru bitatu yari imaze kurebwa n'abantu miliyoni so nyuma rero y'iyo ndirimbo Juno Kizigenza yagize atya mu mpera z'icyumweru ashyira hanze post agaragaza ko agiye gusohora indi ndirimbo iyi post yashyize hanze ntabwo yavugishije abantu koko yaratwitize shyiraho akantu ati ku itariki 31 z'ukwezi kwa karindwi ashyiraho ashyiraho akantu bivuga ko ku itariki 30 ari bwo indirimbo izasohoka ariko posta yayo yonyine yatangiye kuvugisha abantu ibintu bigiye bitandukanye ubwo kuyibona ariko hari umuntu kare nabonye avuga ngo kuri iyi posta kuri iyi posta nimba hari umuntu wabonye Juno naze mugurire bishatse kuvuga ngo Juno we nta nubwo anagaragara iyi posta rero yateguzaga indirimbo ye n'ubundi izaba isohoka yarari gushotinga dore ko mu minsi ishize twaravuganye aravuga ati nima gutegura indirimbo yanjye noneho itari collabo
yaje kuvugisha abantu benshi batandukanye aba abanyamakuru none waza terime ngo umuco niki umuco niki iyi ndiri iyi post igisohoka nabonye umunyamakuru witwa Osaki yahise ayifata ayishyira kuri Twitter ataginga abantu bagiye batandukanye barimo honorable Bamporiki ubusigaye ari umunyamabanga muri ministeri umunyamabanga aretse muri ministeri y'umuco n'urubyiruko yego aramutaginga niyo muntu ukunda kugaruka ku bintu nk'ibi ngibi cyane kuko biba bijyanye n'umuco n'abandi bantu bagiye n'abandi bantu bagiye batandukanye reka batwereke ubutumwa Osakim yakoresheje apostinga iyi foto yego yagize ati aba ni abahanzi nyarwanda ndahiro papi ninde nande yabazaga papi yego yarabajije papi ayeje asangiza n'abamurite ati uku niko gutera imbere kumuco ashyiraho n'abandi benshi ashyiraho n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye yaribarizaga yarabazaga yabanje kubaza papi ati aba ni abahanzi nyarwanda uyuze ninde nande ninde nande papi papi nenda zikubaza mbwira abariho nimba yababonye hanyuma Bamporiki yagize atya nawe arasubiza nyine nk'umuntu basangije post kandi ufite mu nshingano ibijyanye n'umuco Bamporiki nawe yarasubije ubutumwa bwa Bamporiki Bamporiki nawe urumva ntabwo ari kugenda atagize icyo avuze na cyane ko ari umwe mu bayobozi bakoresha ikinyarwanda muri kubibona byasubije yasubizaga papi no abarwayi bazavurwa abanyabyaha bazafungwa umuco wacu ntupimirwa mu bwomanzi umuco uturana n'imico n'ingeso ntimugahungabane ngo byacitse kubera umwe watannye gusa gucyaha ni ibya twese dukomeze twubakire igihugu mu ndangagaciro remezo nta kizatubuza kugera ejo twemye abarwayi bazaba ubusu ubutumwa bushatse kuvuga iki yavuze ko ari umuco wakuze yavuze ko ibyo ngo abarwayi bazavurwa abanyabyaha bafungwa nimba bari ari abarwayi bazabavura nimba kandi ari abanyabyaha bazafungwa ngo umuco ngo ntupimirwa mu bwomanzi umuco uturana n'imico n'ingeso ntimugahungabane ngo byacitse kubera umwe watannye gusa gucyaha ni ibya twese dukomeze twubakira igihugu mu ndangagaciro remezo nta kizatubuza kugera ejo twemye ibi bintu rero biragoye kugira ikindi urenzaho kuri comment nk'iyi umuyobozi ariko ku rundi ruhande comment yawe ari wowe bataginze wavuga ko ari umuco wakuze wavuga ko ari wacitse byacitse ni iki wahita usubiza hahise hatangira iyo hashtag ivuga ngo umuco ni iki sibyo nk'uko wari ubivuze abadukurikiye namwe mudufashe mutubwire umuco ni iki mubonye iposta y'indirimbo Juno agiye gushyira hanze mwatubwira umuco kuri mwebwe ni iki njye ntekereza ko ntabwo Juno ntabwo namuveba kuko ari mu kazi ke nawe kandi buriya buri muntu wese mu kazi ke aba ashaka ko katera imbere ampris business ubugira ngo ucuruze ari gukora ibyo asabwa wenda kugira ngo nawe acuruze yibone kuri iri soko ntekereza ko mu gihe ababishinzwe tujye tubona nko mu bindi bihugu cyane cyane muri Tanzania nk'iyo umuhanzi akoze indirimbo nk'iyi ngiyi cyangwa irimo ibishego cyangwa irimo amashusho babona atameze neza hari urwego bafite rwitwa Basata urwo rwego ruhita rubaninga iyo ndirimbo bo bakayireka igasohoka ikajya no kuri YouTube ariko mu bitangazamakuru byariya ku mateleviziyo no ku maradiyo no mu bitaramo n'iki bakayibani rero mu Rwanda nta rwego twe dufite
rushinzwe ibingibi. Niyo mpamvu tujuru byose tita tujya muri ministere. Kwaba muri iki cyangwa kundi muyobozi uri uraho hafi muri ministere. Yego. Ntekereza ko rero ako yavuze ko gucyahari bya twese. Gucyaha ni bya twese ariko nanone turebe ku rundi ruhande. Uyu mtipe ari muri business. Muri ibi bihe buri muri wese ari kwirwanaho kugira ngo abone icyamurwanda kwambara ubusa ukayambika ubusa bitemewe. Usuko abana bihanira. Itegeko ribihana? Ego ko. Nibatubwire nimba hari itegeko ribihana. Kuko ribaye rihari Jacobine. Iyo urimo kwigira. Oya ribaye rihari. Mu bizuje ntago twavugaga ne ndatekereza ari umwaka ushize abakobwa bagiye kuri social media bagatangira kubyina bambaye ubusa. Ku ma telefone yabo kuri social media zabo nago byemewe barahana. Se ariko bitandukanye n'uyu nguyu. Ibi rero ndabyo rigu uyu uri umuhanzi. Ndetse ara. Ndetse Jacobine. Hari ya wavuga ngo wabigereranya n'ibyo bari abakobwa. Oye rega ntago ibintu byose biza ngo pafu. Nabo bazana baratangiye gake gake. Si tatuwaje iri kwita ko babona. None zo wagira ngo babone iki? Nta kintu n'inyinyi n'iyo mpamvu atari ibya danje. Niyo mpamvu atari ibya danje utabuze undi mwana kwishakira umugati. Okay. Aho twari tugarutse ku muco kuko n'ubundi nicyo twari turimo. Yes, nibatubwire umuco ni umuco ngiye ukuntu mbibona ibi bintu ubundi biranatandukanye. Ntago nyine ntago numva ko byagahujwe. Nubwo bihurira ahantu hato ariko ntago byagahujwe neza neza kuko kuko n'indi brand type ari gukora ntabwo ari gakondo. Abahanzi bacu abahanzi bo mu Rwanda bare turi kugerageza nkuko duhora tubibabwira ngo turebe kuri Tanzania turebe umuziki wacu uzatera imbere gute. Niba ibyo wacu byo turabizi kuri imbi kinyarwanda no kukivuga neza ntago byanakunda. Niba cyane cyane ushobora gusanga iririmbye indirimbo yose iri mu kinyarwanda. Rero kugerageza kwigana kwiga no kwigana kwiga umuco w'ahandi cyangwa se kwiga uburyo buteye imbere bwo gukora umuziki byanze bikunze hari ibyo tuzakurayo byaba imiririmbire byaba muri video aba video imyambarire byose byose biraza bikagaruka nyine muri ya industry ya music ahubwo wenda aho bihurira n'umuco byo ni ikibazo. Yes, kuko nta hantu hataba umuco ariko nanone abantu bose biragoye ko bakumva nyine ahubwo aba bafite umuco mu nshingano nibo ibi bintu bireba bo bagakwiye kuza mwabahanzi bavuze bavuge bati ibi ngibi ugomba kujya muri twabonaga ejo bundi abantu bakinaga muri beach for yes hago byemewe nk'umunyarwanda kugenda wabaye hariya DPS cyangwa bikini hariya ujye gukina nubwo abantu benshi bavuga ngo ibintu ngo biriya rero ni bibi abo ngabo ni bari federation niko mbitekereza wenda bavuze ati ntabwo abanyarwanda kaze mukuye kwambara gutya mugomba kwambara gutya bakabyumvikana hano wa criminals usibye ministere rero nayo izashyireho rules cyangwa wenda amabwiriza bavuge bati umuhanzi ntabwo yemerewe ibi ntabwo yemerewe ibi ntabwo yemerewe ibi naho mu gihe batarabishyiraho sinumva ukuntu bajya ba blaming umuntu ngo yarenge yagize yishe umuco kandi hari n'ibindi byinshi tubona byica umuco abahanzi ikindi mu Rwanda ntago tugikorera cyangwa se abahanzi nyarwanda ntago bagikorera isoko ryo mu Rwanda gusa niba ashyize indirimbo kuri izo platforms ntago abatekereza ko ari abanyarwanda bonyine bari buyirebe rero ku umuco hari abashinzwe umuco of course ari n'abaserukira ari ingingo nyinshi twabonaga ubushize Miss what bari gutegura Miss Universe Miss what Supranational atubwira uburyo aba bakobwa bagomba kwigishwa ko niba bageserukiye u Rwanda hanze bari bwambare bikini ari buyambare kubera ko hari n'abandi basize imico yabo. Yes, kugeza ubu ngubu iyo userukiye igihugu mu bintu mu mashankariya ugasanga bambara bikini amahitamo aba yawe. Yego. Ubu hari ababitamo kuyambara tujye tubabona hari n'abahitamo kuyambara. Iyo utayambaye n'ubundi uba umeze nk'uwagiye utazi isoko ugiye cyangwa se utazi icyo ushaka. Rero gucuranga iyi ndirimbo cyangwa se gushyira hanze indirimbo njyana nta kintu bintwaye. Ntacyo. Nanjye mu gihe ababifite mu nshingano bataravuga bati ibigenderwaho ni ibi n'ibi. Nanjye rwose numva
ntago buri tujurerega kantu kose kabaye ntago kagomba gukomparwa n'umuntu ariko nanone bwa banyarwanda mwe ntabwo dushyigikiye ko abantu bajya hariya ngo bakore ibintu bitajyanye cyangwa ngo biyambike ubusa ariko nanone mugomba kwibuka ko turimo gutera imbere iterambere rizana n'ibintu byo iyo umuco ugurutse iyo muri gutera imbere hari ibintu ngomba kukumenya wenda niba hari umuntu wizi yadusangizaho nyine kuri ubwo bumenyi umuco ubundi umuco ni iki yego ukurute ugenda ukura gute kuko hari ibintu byinshi twongereye mu muco bitarimo niba utanakuru it's okay nabyo tubimenye urumva katwi ubundi igihugu kiri gutera imbere cyangwa imuntu ari gutera imbere reka tuvuge igihugu cyo yaha dusanga ikinyarwanda gitera imbere mu buryo bwose like, you see you don't have to read it Sunday gasongo you see ngurabona nabyo biri kugenda bitunanira twige kubanza kuvuga ikinyarwanda ngo umuntu ngo you see you know umuntu ngo sometime ngurabona ngo hari ukuntu ngo umuntu aba depressed biratugora twese ntago tuvuga ko hari abantu babivuga kubera ukuntu bigenda nyine bitujyamo nange hari ijambo nshobora kuba nzi mu rundi rurimi ariko mu kinyarwanda nkumva ntabyibuka niyo naba mbizi ariko simbyibuka ntago rise ribanguka ako kanya simunda kubikoresha rero nyine habaho ibintu byose inyorosho tujye tworoshya nyine twumve ko ari batwohereza ubutumwa batubwiye batwohereza ubutumwa bwo kwibatubwira umuco rwose kubera ko twibuke ko turi abanyarwanda cyangwa se abanyarwanda kazi twibuke ko nyine tukiri mu gihugu n'ubundi dufite indangagaciro zacyo ntiturengere nubwo twatira iby'abandi ariko ntiturengere yes hanyuma tuvuye kuri Juno niyo ndirimbo y'inshyashya tuzamuvugisha yasohotse sibyo byiza tuzamuvugisha yasohotse reka twikomereze kuri Bruce Melody kudebye Jacobi Bruce Melody mu minsi ishize yatangaje ko agiye gukora ibitaramo byo kuzenguruka isi ngiyo poster muri kuyibona yitwa ibyo bitaramo byitwa Kigali World Tour with Bruce Melody inkuru zirandikwa itangazamakuru hano hose turavuga ati Evan umuhungu wacu agiye gukora World Tour ku munsi wejo nibwo hasohotse iyo kalendare y'ibitaramo bizenguruka isi kwa Bruce Melody. Twagerageje kumuvugisha namamagaye inshuro eshatu arambwira ngo araje amvugishe ariko ari busy ariko birangira atongeye kumvugisha namuhamagaye nabwo ntibyakunda ko tumuvugisha ariko ubwo tutamuvugishije ntabwo bivuze ko nubundi tutazamuvugisha ahubwo reka twebwe tuvuge ibyo turi kureba ibitaramo byo mu bihugu bitatu ni gute byitirirwa tuwa yo kuzenguruka isi bantu mudukurikiye mufite namwe ubumenyi cyangwa mufite icyo mwadusangiza kuri iyi ngingo muraza kubitubwiraho ibi bitaramo igitaramo kuri kalendari ya Bruce Melody y'ibi bitaramo bizenguruka isi bizahera i Burundi ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa munani urumva nibwo Melody azataramira i Burundi ku gitaramo cya mbere no ku itariki ya 29 yongera ataramira i Burundi urumva i Burundi azakorera ibitaramo bibiri ku itariki ya 28 azataramira mu mujyi wa Edmonton muri Canada hanyuma ku itariki ya 30 z'ukwezi ku itariki muri Canada ni ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 9 noneho yongereye gutarama ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12 ataramira mu mujyi wa Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ibyo bitaramo iyo birebye ni ibitaramo byo mu bihugu bitatu gusa kandi bizaba bifunze umwaka umwaka uzaba urangiye ni gute ibitaramo byo mu bihugu bitatu bishobora kwitirirwa tuwa y'isi yose mu gihe bifashe amezi 5 na meza ta bo bibaye na idea ba okay banze uvuge ndaza kuvuga nari ngiye kuvuga ngo mu mezi 5 harimo byibuze usibye bira byo mu Burundi bigegeranye ibindi bitaramo hagiye harimo espace y'ukwezi kumwe hari na harimo amezi 2
ntekereza ko ibyo byose kugira ngo ashyiremo iyo space iyo gap nuko yice nyine n'abari kumufasha gutegura ibitaramo bakavuga bati aha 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 none iyi Kigali World Tour izagarukira mu bihugu bitatu ubwo ni World Tour koko niko kabazo mfite murakoze kumpa umwanya ngo ngire icyo mvugaho ah kuri Bruce Melody icyo navuga cyambere ni intambwe nziza yo gutekereza n'icyo kintu ngo Kigali World Tour muri ibi bihe turimo bya COVID yego ni ikintu kitoroshye kuba wanatekereza no mu Rwanda kukihakorera ari kugatekereza kure unyine ni nka target ngewe niko ndi kubibona yihaye akavuga ngo ngewe ngiye gukora ku isi ahandi hantu yigeza akorera ibitaramo gufata ibihugu bitatu urabizi ko ku isi iki cyorezo kirugarije isi nyine nubwo ari hamwe na hamwe bagiye bafungura ariko ntago bibujije ko ibihugu bimwe harimo n'u Rwanda bigifunze ikindi cya gatatu nshobora kuvuga kuri Melody awamenya aho hagati ashobora no gusanga keretse nibirangira uyu mwaka njye wari bwo mbibonye ko yateguye mu bihugu bitatu icya kane kuri Melody erega Ivan hari igihe uwumva ko iyo ufite target uta give up iyo ashobora no gusanga Kigali what wa ariyo muri mu bihe biri imbere nyine atekereza yatekereje kuva kera ariko iyo uvuze ngo njyewe nzagenda mu modoka imeze ukunuko iyo ubonye iyo yose ukavuga ok iyi ni inzira niyo target mfite ntabwo ntekereza ko Melody ntabwo yigeze ahataramirana mbere hose rero ntekereza ko iyo ahubwo ariko yihaye yo kuzataramira ku isi hose akaba ahereye muri ibihugu bitatu ariko ibihugu bitatu ntabwo byakiswe nyine watuwa niba nta handi hahari bose keretse niba handi hahari akaba atabivuze ngo atumenyeshe kandi yanatumenyesheje ibitaramo bizaba mu kwa 12 kandi turacyari mu kwa kangahe kwa karindwi gushyira kwa munani amezi atanu ni menshi kugira ngo uteguze abantu keretse niba hari ibitaramo bikiri aho ngaho gusa ni intambwe nziza rwose kuri Melody no gutekereza ni title rwose ni ikintu cyatanje ya Melody yatekereje ikintu kiremereye muri ibi bihe bya COVID uratureke no muri ibi bya COVID no mu bihe bisanzwe ni ibintu ni ikintu kiremereye biri ya Jacobi ariko kubitangaza gutya gutwika gutya ni kimwe no kubikora ni ikindi sibyo bishobora kwitwa World Tour nyamara ari ahantu yatumiwe azajya agenda akaririmbira abanyarwanda mirongo ingahe babaho hafi njye nakubwiye nyine ko ari target afite ubuziba bwe buzaza zaririmbira isi yose ariko nata nyine njye ndabyemera pe ibyo nyine ni igitekerezo yagize ni igitekerezo cy'inyamibwa sibyo ni igitekerezo cy'inyamibwa pe ariko hari ukuntu ashobora kuba yara nyine yarashatse gutwika cyane agahita biha World Tour kuko sintekereza ko waba uzi igitaramo uzakora kuri 30 z'ukwezi kwa 12 icyo waragiteguye ubwo ibindi byaza bitunguranye kuko akivuga ko azakora World Tour ntabwo aribwo yahise asohora post bivuga ko bari bari muri organization y'ibintu bari kubitegura bari kubinoza posta haciyemo hafi cy'umweru kugira post isohoke na post igihe isohokeye ntabwo n'igihe ibitaramo bizatangirira harimo ebana igihe kinini harimo hafi ukwezi sibyo urumva rero ni ukuvuga ibintu bateguye nimba ari ibintu baplaninze ukajya gufata itariki kugeza kuri 30 nuko ntekereza ko nta kindi gitaramo kirimo aho hagati ubwo n'ibindi bizazamo ntabwo bizaba biri kuri iyi tuwa kuko ntabwo ibitaramo byose agiye gukora biri muri iyi tuwa ntabwo tubizi wenda ese wumvaga iyi tuwa yayita gute mani
Aheruka reke kuyita iyi si Imana. Ega ni iyi si na si si gute se si imigabane itandukanye i Burundi Jacobina yaho biboshye ntagaho rwose twabyumva gute se ari tuwa yise ni imigabane itandukanye Mana mbese yite ngo iki ko atari muri Afurika gusa ziko watuma ariko Jacobina we wodi tuwo ini target ako wende izina iva n'irya ari gupinga ariko ibikorwa byo nawe wange ntabwo rwose tubyumvikana ko kubyita world tour world tour bari ikindi kintu Jacobi world tour abari ibitaramo sibyo icyambere abari ibitaramo byawe ntabwo ari kuvuga ngo bagutumiye ni ibitaramo byawe ziguteze ko atari ibyo ari no kubitegura niyo mpamvu byagoranye ubushobozi bukiri nanye nakubwiye ni niyo mpamvu igitekerezo yagize na gikunze kandi nakubwiye ngo hari igihe wazasanga ari kujya gupafomingira abantu ahantu nk'uko tujye tubona nyine bajya se ya kampani bigeze ntarongera kubasubiza avance ya baba ndi biburundi uraho ni birundi batabigize bibiri se wamenye azanga agiye kwishyura wazaga kimwe azaba ari kwishyura ikindi ari shoye urumva ariko naribi naribi kigeze uruka azaba hashu utwike ariko nyine izina ataha niba ari ukuvuga ngo gukorera igitaramo i Burundi Dubai no muri Canada byite rwose ko ari Dubai Canada na Burundi ariko witubeshya wodituwa mosherami wodituwa ni ikintu kiremereye Jacobi ubaye nka bya bindi ngo bya media tour mu Rwanda kuri ukumva ngo umuntu agari gukora media house ebyiri media tour ni media tour nakoze media muri media house ebyiri zonyine ngo yakoze media tour ni nk'ibyo ngibyo rero muri Afurika uririmbiye mu gihugu kimwe dufite ikihe kibazo mu Rwanda twita ibintu uko bitari nyine kugira ngo dutwike niyo mpamvu nyine style tugitwikira hano hafi ibintu turabyita uko bitari buriya buri hari nk'umuntu wabona melody wenda tuvuge nk'umuntu wenda umufana aba nko muri Kenya ni urugero agahita abona media tour agahita abona media anonsije world tour agahita avuga ati world tour East Africa shop. East Africa ntago yaburamo n'igihugu nk'ibihugu nka bibiri. Urumva agahita avuga ati no Afurika yose mu 51 uririmbiye mu gihugu kimwe ubyise tuwa ya Afurika Jacobi. Baste kuca ashyizeho ibitaramo bibiri iyo kimwe akimurira ahandi. Bya afazari wenda kimwe yari kugikorera nko muri Kenya, muri Congo cyangwa mu bindi bihugu ntago ari ngombwa ibi bya hano gusa. Byibuze muri Afurika katujijishaga kubitira nko mu bihugu bitatu. Agahita abona kwambuka ako kimwe world tour reka twikomereze reka twambuke gatoya tuve mu Rwanda gatoya twihuse n'iminota ibiri kugenda tunyarukira hano hirya muri TZ muri Tanzania yego Diamond Nazari my friend ubu ngubu bameranye bien ngo yagiye ngo agira amarenga menshi ngo ibiki n'ibiki ariko ikiganiro na cyabona cyo kuri Netflix twara ikintu cyabo kuri Netflix ntago ubu baracyarimo kurabona bari abatipe reka nkari ke Jacobi ziriya TV ziriya channels sibyo ziba ziri international ku buryo ntabwo bashobora gupfa gukora mistake yo gushyira hari ikiganiro none kiretse ari nka filime wenda ariko ari nk'ibi biganiro bashobora kuzatangira kucya prodinga bararangije episode zose bazifite bakaba rwo batangira kugicisho ubwo reka dutegereze gusa kwa ko ari Netflix yanabyamamaje ntabwo twajya ngo tubivebe reka dutegereze wenda bizaba ariko muri iki kivugo cyo nuko Diamond Nazari rwose bameranye neza mu minsi ishize Diamond yari yagiye gusura Zari muri Afrika y'Epfo n'abana be babiri bagirana ibihe byiza Diamond asigaye agenda muri jet yaragiye muri jet nk'umuntu w'umukapo bagirana ibihe byiza hariya rwose n'umuryango we Zari ni nawe wafashe ya mbere rapostinga aravuga ati bisaba ubutwari yego Jeffrey adufasha dushyireho poste ya Zari hariya batagira abantu ibyo twivugiye dufasha dushyireho poste ya Zari yavuze ngo bisaba ubutwari guhindukira ugakora ibyiza cyangwa iby'ingenzi ibikenewe biragora yarangije aravuga ati
Yes, ngiyo poste ya Zari yashyize kuri Instagram. It takes only brave to turn around and do the right thing. The smiles on Prince Tifa and Princess Tifa and Prince Nilan are priceless. We appreciate you, Papa. Jonyine ukibona iyo foto itubona ko ari umuryango wishimye umeze neza. Urabona ko nyine ubona ko kabisa birimo. Rero ni fresh, tukiri mu bakundanye rero mu minsi ishize twabonaga abantu bakundanye bakavuga ati kuno gutwika umugabo witwa Grandpa. Yes. Grandpa. Yeah. Rero Hingi imeze neza reka tuyihore. Kirege giye kubwira abadukurikiye ni barebe iyi couple urumva. No. Bahita batwereka niyo couple yindi yatandukanye. Diamond na Zari bo bameze neza rwose. Baratandukanye barongera bara. Ubu bari mu nzira yo kwiyunga. None urebe iyo couple yindi sasa. Nyine niba bazongera bakiyunga na wame. Iyi couple rero uyu mukobwa nuwo muri uwo mugabo nuwo muri Guinée n'umunya Guinée hanyuma uyu mukobwa nuwo muri Côte d'Ivoire. Iyi couple iri mu couple yavugishije abantu benshi ibintu bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati ubundi mu mugabo nk'uyu nguyu gute yipevera umukobwa nk'uyu nguyu ngo bitajyanye byitwa ibi bitajyanye byitwa ibi baravuga turavuga koko turavuga iki ariko umukobwa ajyaho umukobwa yitwa Edoxia Yao Edoxia Yao umutipa akitwa Grandpa. Uyu mukobwa yagiye aho rwose arakonfirma aravuga ati mwavuga mwagira mute Grandpa ndamukunda arakundana rwose ibintu biracika ariko kuri ubu ngubu batandukanye. Uyu mukobwa yavuze ati wapi buriya naje kubona bitavamo ati azi gukunda azi gutanga kea azi buri kimwe cyose ariko ku kijyanye no kubaka urugo n'amabanga nyine y'abantu bubatse urugo nta kigenda. Ati reka ntago byakomeza kuvamo akaba asanzwe ari umuririmbyi ariko nyine kubona barapfa ako ni n'umukire utamubona kuriya uyu mutipe ahagaze umutungo we ubarirwa muri miliyoni icumi z'idolari urumva ko afite ikofi muri miliyoni icumi z'idolari rwose niho umutungo we ubarirwa kuri ubu ngubu rero nyine ikupure yabo ngo yamaze gutandukana uyu mukobwa yavuze ati wapi sinishoboreye twihuse naba ayo makuru twari dufite ariko reka tunyure mu butumwa bugufi iminota igera kuri itatu dusigaranye yagize ati Jacobine na Iva Bruce Melody ni umuhanzi mwiza ariko afite byinshi byo kwiga kuko hari igihe yisenya kubera kwiyemera cyane gutwika ngo ntago bisobanuye kwibeshyera yarongera aragira ati za Belgique nuko yanditse Belgium London Nigeria se yatubwiraga zirihe mani niyigire kuri ba Medi atuze ni igitekerezo kiwe. Uyu nguyu ati mwaramutse ndi ku Gisozi ndavuga ku banyarwanda n'abanyarwandakazi umuziki mu Rwanda uri hafi kuko ibyo bashaka kwikora nibyo mu mahanga bafite ni babidatunganye n'umuntu yanditse ubutumwa tudama twinshi n'iki cyatuma babigira amatsiko ahubwo batekereze kabiri yibaza n'ibidahari kandi bishya bibatandukanye n'abandi murakoze. Uyu nawe yagize ati umuco ni indangagaciro na kirazira umuryango cyangwa igihugu bagenderaho ndetse ukurira mu gukurikiza uko abakurambere bacu babigenzaga ntujyane n'iterambere ndatekereza ko aricyo yashakaga kuvuga kuri we niyo definisiyo y'umuco ati bavandi noneho umuco nyarwanda ko mbona urubyiruko rutawumva turakora iki ese uwo mukobwa ni umunyarwandakazi wamenya mbizi naba nkubwiye uzabimenya indirimbo nisohoka ati ndumiye koko ubusa umwana ushaka kujya muri music ubu aha narumiwe bararutwa nkaho batakabayeho pe utakabayeho ibyo bintu uko bikaze ati hora ni ingabo igikondo
iyo saga ya Juno biriya ntaho bihuriye n'umuco kuko ntago akora gakondo kuko we aba atagetinga internationally markets so wenda bayari cyusa birumvikana avugwa nabi kuko akora gakondo thank you so much yatini twa James erega muri iki gihe umuco ni mu mutima kuko abasaza n'abakecuru niho bataye umuco ntibakarenganya urubyiruko kuko nta kizere cy'umuco tubabonamo kuko twese twigeze abanyamahanga kuko abantu bagifite umuco n'itorero rya DPR ntimuka du stress umuco je no mu idini ndakora Ahandi butumwa ufite aho ngaho ubutumwa ni byinshi cyane ukomeza usome ubwo ufite aho ngaho minota yagiye ati ni Mugisha Gervais wo mu Bugesera umuco numva ari ikintu abantu bahuriyeho rero kwambara ubusa ukajya hagaragara si umuco akoze cyane Gervais ati mwiriwe ni Divine Kigali uyu uri kumwe na Juno ngamutubwira kandi turabakunda cyane ntabwo natwe turamumenya ariko indirimbo ni isohoka tuzamumenya Ewe ati niko ariko ntabwa ari umunyarwanda ndamwemera Juno wembega muduhandi makuru ndabakunda Mugisha ni hari umuntu watubajije Ish Kevin ubu ngubu murabizi nyuma yuko afunguwe ari mu mishinga igiye itandukanye agiye gusohora indirimbo nshyashya nayo ari gukoraho vuba cyane araza kuba ashyize hanze indirimbo nshyashya yego komeza kutumwa tumwe bwihuse uya TV ni Juju mureke Bruce kuko yavuye kure va preze nawe twe nta wavuye hafi nabandi bose aha umuco uracitse pe ni Nelisa Masaka uya ti Juno yaduye muke kabisa ni tita uya ti hello Jacobine ubundi isi ya none siyo yubu Isi ya none siyo yubu. Ntekereza ko ari yakera yabaga. Cyangwa ahubwiye yakera siyo yubu. Ndizera ko nawe ubizi pe ibyo bya Juno ntibibatangaze kuko muraje mubone ibirenze ibyo imbere gato karabaye. Ahubwo na cyane nzi mwiza ni wamara kugitozi. Ati ibiracyaza. Biracyaza. Minatira irashize. Yes. Ubutumwa bwari bwinshi cyane. Ya ni bwinshi ndabona bukiri no kuza nako gose twabusoma ngo burangire ahubwo reka tubashimire mwe mwese twabanye muri Shop is Trend uyu munsi. Reka dushimire na Jeff wadufashije kuri ubu buryo bwari bwe bwose bwa technique kugira ngo tubashe kumvikana namwe mu mutwumva neza natwe tubona n'ubutumwa bwanyu hanyuma tubifuriza gukomeza kugubwa neza no gukomeza gukurikira gahunda za Beten TV mwakoze Show Busy Trends nakagaruka ku munsi w'ejo